murakoze namwe rero uno munsi rero nyine nagiye gusura barapinda mwese arabatashya arababwira ngo rwose mukomere mukomere mugire ibihe byiza kandi mwirinde indwara z'ibyorezo zibangamiye igihugu cyacu kandi zibangamiye n'isi ati mwibuke barafinda uko yantumye nge ndababwira uko yantumye barafinda yantumye ngo mukomere mushikame ngo ntimukajye musuhuzanya ntimukajye muhoberana bimwe by'abanyarwanda mwamenyereye ngo mujye mugira gutye Shuti bakunzi bacu reka twongere tubashimire cyane uburyo mudukurikira muri benshi turabizi muradukunda cyane ni umusanzu ukomeye wanyu wo kudukurikira turabizi Burayi murahari muri Amerika murahabaye ku migabane yose itandukanye y'isi murahari turabakunda cyane n'abatarakanda subscribe mukande subscribe kugira ngo mujye mubona ibiganiro mutiriwe mujya gushakisha amakuru ajya bageraho aho mwibereye bityo mukomeze guduha umusanzu wanyu kuri inshuro dukomeza kugenda dusura abantu batandukanye tukaganira mu bintu bitandukanye kuri inshuro turi kumwe na Madamu Barafinda ngira ngo kitugenza no kugira ngo tuganire atubwire ubuzima uko bumeze nyuma yuko umutware we amaze iminsi atari mu rugo ku mpamvu ntari bugaruke kuko ndabizi ko mwese muzizi ariko ndagira ngo tuganire atubwire uko ubuzima bumeze afite abana biga n'ibindi byinshi arabitubwira reka ne kubivuga araza kubigaruka ariko atangira bibwira hari n'abatamuzi neza batangira twibwira murakoze banyamakuru kudutekerezaho kandi muhora mudutekerezaho turabashima kuba abanyamakuru na banyamakuru beza n'abarimu mpuzamahanga mpuzamakungu n'abakataraboneka abanyamakuru kuko isi idafite abanyamakuru rwose n'abarenganye ntago barenganurwa turabakunda rero abuno munsi mwadusuye karibu karibu muhawe ikaze kandi rero abatanzi nitwa Mukanaho Marie Louise nkabando mudamu nyine wa Barafinda Fred ko abanyamakuru yabibabwiye nkaba abanzi mu Rwanda n'abatanzi bose nkaba mbabwira ko nitwa Mukanaho Marie Louise n'abihanze igihugu cy'u Rwanda biburayi bose nitwa Mukanaho Marie Louise ni nge mugore wa Barafinda rero abanyamakuru bakaba bansuye uno munsi abadukurikiye rero bateze amatwi ibiganiro byacu tubahaye ikaze kugira ngo namwe mubyumve murakoze none wenda mbere yuko tuza gukomeza n'ikiganiro cyacu Barafinda araho ameze ate niba umuherutse Barafinda araho ni mutaraga rwose nta kibazo nubwo bagerageje kumufata bamuha imiti ku ngufu yarabihoreye barayinywa kiba mutegetse arabikora yubahiriza amategeko y'abari mu maboko yabo araho arakomeye umuherutse ryari nuno munsi abaganga bari bantumyeyo bari bantumijeho ndagenda ndabitaba nuko rero bambaza ko Barafinda mbese mibanire yacu bambaza mbese ati mu rugo mwabanaga mute biki bambaza mbese amakuru mbabwira ko twabanaga nicyo banshakiraga uti nari nagiyeyo nsanga ari amahoro ni byiza cyane ubwo ari amahoro ngira ngo abantu benshi baba bakeneye kumenya uburyo ameze uburyo abayeho ni byiza cyane ubwo ari amahoro ariko turagira ngo tugaruke cyane nk'umudamu wa Barafinda Sekibo Fred uri mu rugo wenyine inshingano ntago zoroshye turagira ngo tuganirize ubuzima bumeze bute nyuma yuko uri mu rugo wenyine ubuzima nyine urabizi ko umugabo ari umutwe w'urugo nyine iyo umutwe urya umuntu avuyeho umutwe urumva ntago igihimba cyasigara gikora neza ubwo ngubwo nyine ubuzima burahungabana usibye ko gusa kuko Imana yaremye abantu ku isi ntago kuba siko gupfa
harimo abantu mwisi beza hari nababi gose harimo umuntu agira ibibazo bamwe bakishima abandi bakababara ugasanga bamwe bakozwe ku mutima bo abantu bumva ko ari kiremwa muntu ugasanga wenda baraguhumurije ushoboye akaguha ubufasha kwati umugabo kuba atari mu rugo gose umwana nakabura isabune umwana nakabura akawunga ubwo mbese ugize igikorwa cya muntu gutya anjya kubona nkabona wenda ampaye nk'iyo sabune cyangwa se akawunga ubuzima buracyakomeje kuko abantu ntago hari inyamaswa hari abantu bakiri abantu hari abantu bagifite umutima wa kimuntu ntago twese ku isi turi babi harimo rwose abagira urugomo bagakaba babi bakabigaragaza ariko hari n'abandi bagaragaza ibikorwa byiza kuri isi niko bimera hari abagaragaza ibikorwa byiza hari n'abagaragaza ibibi ubwo rero iyo ugize ikibazo ntihubonera inshuti nuko byimereye kugeza kuri ubu ngubu hano turabona ufite abana biga abana bari kubona icyo kurya bakabona mbese uburyo bwo kujya ku ishuri bakiga neza nago barafinda yigeze abana nabi ntago barafinda nabamwibeshyaho baba bamugirira nabi barafinda ntago yigeze abana nabi barafinda nta muntu yifurije ikibi barafinda nta muntu mbese n'amateka y'inahangaha aho dutuye yagiriye neza abantu nuko ugirirwa neza n'uwayimugiriye ngo abagire imana ariko ibyo ngibyo ntago tubitindaho niyo abakuzi cyangwa abamuturanye batagufasha imana ishobora kugucira kanzu wenda n'ugufasha agaturuka hirya no hino mu ntara cyangwa se n'ahandi hose uko niko imana ikora kugira ariko ntago bibabaje cyane kuko ibintu iyo bibaye ibigeragezo iyo kibaye umwana w'umuntu niho yigira inshuti n'abavandimwe murakoze ndagira ngo ugaruke no kuri icyo nari nkubajije cy'abana bari kwiga neza bari kujya kwiga babonye ibyo kurya mbese tubwire uburyo abana bari kwiga rero abana ubungubu ntago biga kubera ko urabona indwara nyine zateye ibyo bigo byahagaze ku abana biga ariko banakiga kuko barigaga kuko hari abantu nyine baba babona nk'abana baba barafinda nyine bicaye cyangwa se batiga ubu urumva ntago batuma bicara niyo mpamvu nabasobanurire hariya ngo harimo abantu bakiri abantu bagifite umutima wa kimuntu ndumva ko mu bushuti bwose mu byo barafinda yakoze ngo iyo umubyeyi umugore cyangwa umugabo iyo bakoze neza ngo baba bateganyiriza abana niyo mpamvu rero njyewe abana barafinda ntabwo babaho nabi na barafinda arakoze neza turagira ngo abantu badukurikiye ubahe ishusho neza y'ubuzima bwose nyuma y'uko barafinda atari mu rugo kugira ngo n'umuntu wavuga uti hari ikintu numva nafasha uyu mubyeyi kuko uraza no kubabwira nimero ya telefone yawe uyibabwire neza turabizi ko hari abantu bagenda badusaba bakatubwira bati nyaboneka dukeneye nimero y'umugore wa barafinda cyangwa se y'umudamu we nayo uraza kuza kuyibabwira neza ariko baha ishusho y'ubuzima kugira ngo noneho uze kuza kubaha umwirondoro cyangwa se nimero ya telefone bakubonaho kugira ngo n'ushaka kukugezaho ubufasha yumva yaguha abukugezeho neza uwashaka kuba yagira icyo akora nk'ubufasha runaka urabizi ko uyu muntu ari mu rugo ari wenyine n'abana akeneye ubufasha bwinshi urumva ariko uko umuntu ashoboye uwo uzakorwa ku mutima ko akumva icyo kintu agikuriye akagisa nk'ukishyiraho ko nawe atari mu bana cyangwa umugabo agiye uwo agasigara wenyine nawe aba yumva igikenewe ubwo rero uwashobora uko yagira yajya anyuza ku nomero 07 65 43 417 kuri mobile money cyangwa se wabashoboye icyo yashobora uko yashobora kose niko byagenda cyangwa se ugasanga yambaza
uko yabigenza nkamusobanurira nanjye ngira ngo iyo nimero ongera uyivuge neza witonze uyibasubiriremo bayumve neza witonze ni 07 8 635 40 317 ari kuri mobile money ariko uwashaka ari nko hanze ashaka kugira icyo yohereza ubwo nanjye aranyibariza nkahita murangira uko byagenda murakoze hari nk'umuntu ushobora kuba ari hanze atwumva wenda kavaza tese ntago yaba wenda bakuno kuri WhatsApp kuburyo umuntu yamwandikira kugira ngo wenda bagire uburyo ba niba ari nk'ubufasha nawe bavugana uburyo bwamugeraho abo ntago nimero yawe yari bakuri WhatsApp no kuri WhatsApp mbamo bazajye ba hakinga barebe WhatsApp ndimo mukana Omari Louise nomero zanjye iyo nimero yawe uvuze niyo iri kuri WhatsApp bajye bambaza hanyuma njyewe mbasubize uko byagenda tuyisubiremo noneho nanjye nivuga kugira ngo bayumve neza ni 07 8 785 65 347 317 ngira ngo mwayumvise rero abantu mwakunze kutubaza muti se nimero twabona nimero gute ya madamu wa Barafinda ngira ngo noneho mwayiyumviye kandi mwumvishe nuko ishusho y'ubuzima bimeze ubwo rero nahanyeho kugira ngo namwe nkuko yabivuze hari abantu benshi bafite umutima wo gufasha cyane cyane ko ntabwo ibibazo umuntu wese bitabura kumugeraho ari mu isi nahanyureho kugira ngo icyo wumva wamufasha rwose niyo nimero wanyuraho murakoze cyane kandi mukomeze gukurikirana ibiganiro dukomeje kuganira na madamu wa Barafinda kugira ngo akomeze atubwire ubuzima uko bumeze murakoze namwe rero uno munsi rero nyine nagiye gusura Barafinda mwese arabatashya arababwira ngo rwose mukomere mugira ibihe byiza kandi mwirinde indwara z'ibyorezo zibangamiye igihugu cyacu kandi zibangamiye n'isi ati mwibuke Barafinda uko yantumye nge ndababwira uko yantumye Barafinda yantumye ngo mukomere mushikame ngo ntimukajye musuhuzanya ntimukajye muhoberana bimwe by'abanyarwanda mwamenyereye ngo mujye mugira gutya ngo mwibuke kandi ngo yigeze kubibabwiraho ngo nagira gutya ngo amanitse amaboko ye yombi ngo ibibazo ku isi bizarangira ngo igihe ngo atarayamanika ngo asabire isi imbabazi ngo mpaka hadi n'ibihano by'Uwiteka ngo kuko yarabibabwiye ko Imana igiye guhana isi yose ngo yabaye umuhanuzi w'u Rwanda abo umuhanuzi w'East Africa Afrika yose abo umuhanuzi w'amahanga yose ngo ariko abantu banga kubyumva abi Rwanda ngo iwabi Rwanda bamutera amabuye baramufata ari we libe bamwita umusazi ngo bamujyana ku gasozi k'Indera abanyarwanda barareberera kandi nta kintu na kimwe ngo ariko ikintu cyamushimishije nuko bamufashe ya bimenye ko bazamufata akanabivuga benshi yagiye abibwira ati bazansengera bamfate babongere banjyane nkuko bamfashe mbere ati kandi ati indwara z'ibyorezo yari yarazivuze indwara imvura zizatwara abantu amazi azasenyuka yari yarabivuze ati bikoko bizatera bikarya imyaka bika ugasanga n'abantu bahuye n'ibibazo ati yarabivuze ati ndetse n'ibitaraza bizaza kugeza aho Barafinda azasabira Imana abantu imbabazi ibyo byose bagatabarwa uko niko abayantumye ngo nzababwire ngo isi yose ibyumve uti Barafinda araho arabatashya mu by'ukuri wenda tubigarukeho abantu ishusho wabonye ashingura neza nta kibazo nk'uko umuzi mbese wabonye nta kibazo
ahubwo ababwira abaganga ati nimunde kure nje gutabara abantu nje ndi muri bareta w'abantu nje ngomba kuzavana ibyorezo ku isi nkabihagarika nje we muntu uzavana iyo myuzure ku isi nje we muntu uzakiza abantu amarira barimo n'imiborogo nje uzabakura mu bwigunge ati nibintu byose n'inzara zizaza nibiki byose abantu basone mbese yavuze ngo nimba abantu bose baje bumva ubuhanuzi bwe ngo bazakomeze bakurikirane filime yose y'ibyo yababwiye ngo bamaze bamuhinyuze nibumva hari akantu nakamwe kasigaye ngo kugeza naho bazajya babona ubutaka buri bugenda nka wagira ngo na amazi buti buri gite ngo abantu bone ubutaka bubatembera nkuko amazi atemba agenda ngo bizatangaza abantu ngo kandi ibintu bizaba ku isi ni ibintu bikomeye ngo bitewe nuko ababwirwa n'Imana nibumve ngo uko basuzugura Imana no kutumvira Imana ngo ibihano uko bazagenda baca amazi Imana niko bazajya bagenda nabo bahura n'ibibazo ngo kugezaho bazabwirira barafinda ati turemeye tumanitsamo ko turatsinzwe ese wenda umaze iminsi ugenda ujyaho kumusura ukubonye umwanya cyangwa se uko bishobotse mu byo nk'uwo muganira kubwira ko afite migabo n'imigambi iki nyuma y'uko azaba agarutse mu rugo we sinzi icyo azakora ariko rero ndumva icyo azakora we umugabo akari ku mutima nyine nabize umugabo ngo ntagapfa kuvuga byose avuga bikibinda kabika bikaba mu mutima we ubwo ikiri ku mutima we nicyo azakora murakoze none ko maze iminsi umusura kugeza ubu ngubu nta gihe kizwi ngo barafinda azataha igihe iki n'iki ngo ubuzi ngo azaza igihe iki n'iki ntabwo mbizi usibye ko bamwe ko bazajya bantumaho ngo tukajya tuganira bakambaza kugira ngo bazawe n'ibintu bagende wenda batangamo raporo sinzi ibyo ari byo abo bagutumaho ni bande abaganga nibo bazajya bagenda bantumaho njyayo kugezaho ubwo hazafatirwa icyemezo kizafatwa sinzi abaganga ko icyo bakora ari ukuvura kandi barafinda akaba umuntu atavuga ko ari abaganga bamujyanye kuki abaganga ari bo bagutumaho kugira ngo ujye ugira ibyo bakubaza iyo teatre nawe iri mu gakoryo nyine nawe yumve ubwo nawe hagati aho ngaho ibikorwa simbi njye bantuma nkagenda bakambaza amakuru ya rafine n'imibereho ye ubwo rero nimba bagira ngo bazumve ngo ararwaye batangaza ibyo nimba sinzi icyo babese muri ibyo bantumaho nkagenda ibyo bambaje mbasobanurira ariko nzi yuko ikizavamo cyose abanyarwanda sabana cyangwa isi yose sabana ubwo nabo bazisesengurire yakoze cyane kuduha ayo makuru y'uburyo barafinda ameze n'ibindi byose bijyanye nawe ariko twigarukire hano mu rugo aha mu rugo tubona hari umuriro w'amashanyarazi ko tutabona itara ariko tukabona interubiteri hariya nta muriro nta mazi nta mbese nta kintu na kimwe cy'umuriro n'amazi dufite twibera mu kizimwe tuducana buje biratangaje kumva ngo umunyarwanda muri iki gihe cyane cyane utuye ahantu nk'aha ngaha hari umuriro w'amashanyarazi ngira ngo abaturanyi bawe barawufite ni iki gituma udafite amashanyarazi mu by'ukuri mbese nta kubera ko twagiye mu kibazo cy'imanza babonye inzira yacu aho yagombaga kunyura barahafunga batufungira umuriro n'amazi tugize ngo tuvuge batangira kutwataka nyine baturwanya ari nako karengane tubona barafinda intandaro yose twe tubona ko biva muri icyo agakafatwa kajyanwa hariya hantu kuko n'ubundi iyo tugiranye ikibazo n'umugabo witwa Musona Gusitini buri gihe barafinda yisanga mu ndera kisanga mu magereza kugeza kuri ubu ngubu niyo abana bari kwiga wenda uretse ubu ngubu w'amashuri yabaye ahagaze kubera icyorezo cya coronavirus abana iyo bari kwiga nabo bacana buji bakayigiraho bigira kuri buje nyine niyo baba bari mu bizamini nta kundi nyine bigira kuri buje
Mujukuri iyo mwigeze mugerageza gushaka umuriro twarawushatse dufite ni papuro bya elektrogaze bikire elektrogaze none ubu byagiye mu zindi nzego ubungu nireg nireg ehubu rero ntago ayo mafaranga yapfuye ubusa twarareze twaravuze byose mugajya kwishyuza biranga ubwo bisaba kuba umuntu yagura amapoto akikururira umuriro we uko niko umuntu mbona bizakorwa ubwo nkisabira nk'ubufasha bw'umuriro muriro urambabaza nibumpangakishije nk'ubufasha bw'umuriro nk'ubu mugabo adahari kandi abana biga icyo nasaba ni nk'umuriro babishoboye bumva bamfasha kugira ngo nanjye mbe murakoze ngira ngo nshuti bacu nshuti zacu bakunzi ngira ngo mwabyumvishe ikibazo madamu wa Barafinda afite muri iki gihe u Rwanda ruri mu cyerekezo cy'uko umunyarwanda wese agomba kuba afite amashanyarazi ubu tuvugana madamu wa Barafinda ahantaba ni mu kizima niko umuntu yavuga yakoresha iyo mvugo ko ari mu kizima nta mashanyarazi afite kandi mu by'ukuri iki gihe turimo murabona abana bariga kandi n'ubusanzwe gukorera ahantu habona murabizi ko ari ibintu byiza ngira ngo mwabyumvise ko nkuko mudahwema kubitwereka mutubwira muti ameza ate dukeneye contact noneho mwayibonye abumva bamuha ubufasha kugira ngo abone ubwo bushobozi bwo kuba yabona ipoto yo gushyiraho yo kugira ngo akurure umuriro w'amashanyarazi mbese mwabyumvise ko ari ahanye kugira ngo mube mwagira icyo mufasha ngira ngo ni iki kindi wumva wabwira abantu badukurikiye niki waba mbese mu byukuri akakuri ku mutima kwa wabwira abakunzi bacu ngira ngo turagushimiye cyane ko waganiriye natwe namwe murakoze murakoze Imana mukomeze mugire kwihangana kandi igihe runaka Barafinda zataha mwongere musubirane mubane neza namwe murakoze abanyamakuru rwose turabashima kandi